inshongore n'indangamira kubarusha yise intwari mugabo utera abisha ubwoba nyarukazi iminega akunda imihigo ikesha igitaramo manzi itakumirwa n'inkindi nirudasubira inyuma yumvise induru kwigerezaho kwizihira ngabo nirwanga guhunga intwari ihaza amagara nirugina ruhura umutware ku mutima. Kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro bitandukanye ku biyaga bigari cyane cyane kuri politike y'u Rwanda. Kuri uyu mugoroba turagira ngo tuganire na Abdallah Kishuri. Abdallah Kishuri akaba ari umuntu uzwi muri politike, ubu ntago tuzi. Abdallah Kishuri, reka mbanze nguhe ikaze muri iki kiganiro, hanyuma nkomeze presentation, no kuvuga nkomeze umwirondoro wawe muri makeya. Abdallah Kishuri, urahura komeye? Muraho neza bwana Tarisisi, urakoze cyane kumpa ikaze muri iki kiganiro. Muri makeya rero ndimo gutanga umwirondoro wawe ngira ngo nereke abatukurikiye, abaduteza amatwi bakurikira politike y'u Rwanda, uwo Abdallah Kishuri ari we, nubwo twigeze kugira ibiganiro byinshi, ikiganiro gikomeye twigeze kuganira. Ubu ngubu nabuze aho nahera. Ese navuga yuko uri ministre wa mbere w'intebe, ministre w'intebe muri guverinoma ikorera mu buhungiro, navuga kuri procureur, navuga kuri umunyapolitiki usanzwe nk'uko ubushize twaganira umunyapolitiki. Ubu wahitamo ko nguha iyi titre, ministre w'intebe ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro cyangwa procureur? Ngoje nahitamo ko mwanyita umunyapolitiki usanzwe nta kibazo. Ubu turaganira nk'umunyapolitiki usanzwe rero. Abdallah Kishuri, urakoze kuduha aka kanya kugira ngo tuganire, ariko noneho muri uko kuganira nk'umunyapolitiki usanzwe ntago twirengagiza n'ibyo bihe by'amateka ya politike wanyuzemo kugira ngo ugere aho ugeze ubu ngubu. Ndagira ngo noneho ntange incamake ku bantu badukurikiye, Abdallah Kishuri wari we, hanyuma uze kumbwira niba incamake ndi butangiye rwose y'igihe gito cyane, niba yabikunyuze, niba hari ikindi kintu wakongeraho. Abdallah Kishuri rero ni umuntu navuga yuko ukiri mutoya, ndetse ari no mu mashyaka yise nouvelle generation, no kuvuga abantu bakiri batoya bagifite amaraso y'ubutoya bashaka kuzana impinduka mu Rwanda. Hanyuma noneho Abdallah Kishuri akaba ari umuntu intambara yabaye yiga mu ishuri ryisumbuye rya Kisilamu muri ni muri CSK ariko izwi ku izina rya Sezike, muri CSK mu Rwampara, hanyuma none izwi ku izina rya Sezike, no kuvuga ishuri rya Kisilamu ryisumbuye. Hanyuma noneho intambara ya 90 ya FPR Inkotanyi iteye, ari mu bantu bacikanishije amasomo ye, yitabira kujya kubohoza igihugu, yinjira muri FPR. Ntabwo ibyo ngibyo tubitinda kuko twari ikiganiro gikomeye twakoze, tuzakibashyira rwose no munsi y'iki kiganiro kindi dukora, muzongere mucyumve mwumve Abdallah Kishuri wari we, n'impamvu yafashe icyemezo cyo kujya gufatanya n'abari muri FPR urugamba, hanyuma n'ukuntu yageze muri Kigali, ukuntu yabonaga abantu babyina intsinzi, ariko we uko yaravuye mu Rwanda vuba, nubwo hari yashize imyaka ari muri uko gufatanya na FPR, ariko agasanga ntago bahuje ibitekerezo, n'ukuntu yaje kwinjira ndetse muri association mu ishyirahamwe ry'amataxi, hanyuma noneho akaza ndetse no kwinjira mu itangazamakuru, kugeza igihe abonye ko ibintu bitameze neza, agafata icyemezo cyo guhunga u Rwanda akagera mu gace ka Mayotte, ukuntu yafatanyije n'impunzi, ukuntu yazibereye umuvugizi, ukuntu yaje no gukoresha umwuga w'itangazamakuru yari yaratangiye mu Rwanda, akazivuganira kandi akavuga n'ibyerekeranye ku Rwanda akiri mu gihugu cya Mayotte, kurinda ageze mu gihugu cy'Ubufaransa. Nubwo muri Mayotte nawe ari mu Bufaransa, ariko yageze noneho mu Bufaransa hagati rwose. Ageze mu Bufaransa hagati rero atangira umurimo w'ubunyapolitike. Yatangiranye n'umuntu bita Gasana Anastase, bashingana ishyaka, nyuma baza gutandukana, hanyuma Gasana Anastase agumiza kwitira yuko afite umutwe
wa gisirikare muri za Kongo, ariko Akishuri Abdallah Akishuri we yaje kutubwira mu kiganiro twagiranye yuko abo basirikare ntabariho, ahubwo cyari igitekerezo Abdallah Akishuri yari yaratangije cyo kugira ngo abantu bisuganye bazarebe niba ari ngombwa kujya kubohora igihugu, kujya kuvanaho ingoma y'igitugu ya FPR inkotanyi iyobowe na Kagame, niba abantu bashobora kurema umutwe wa gisirikare, umutwe w'abantu amaraso mashya kugira ngo babwize ururimi Kagame yumva. Muri icyo gihe rero nyuma yaho Abdallah Akishuri aricecekera, akomeza ikibazo cy'ishyaka rye wenyine n'abandi bari bafatanyije ariko adafatanyije na Gasana, kugeza igihe Padiri Thomas amuhamagaye barafatanya bajya mu cyo bise nouvelle génération. Iyo nouvelle génération muzi byayikurikiye kugeza aho Padiri Thomas ashinze guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Muri iyo guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, Abdallah Akishuri aza kuyibera mu ikubitiro minisitiri w'intebe. Nyuma y'igihe gitoya bahindura iyo guverinoma, ubwo wenda ari buze kubitubwiraho impamvu bayihinduye cyangwa se nuko niba ari ngombwa kubitubwira harabitubwira. Aza kuba procureur, ni ukuvuga aza kuba umugenzacyaha wa Repubulika ya leta y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Ngayo nguko ubu ngubu noneho ageze mu gikorwa. Ubwo kuri twavuga yuko yavuye muri iyo guverinoma burundu, niba nibeshye uraza kugira icyo tubwiraho. Yayivuyemo ntabwo akiri muri iyo guverinoma, ahubwo yakomeje ibikorwa bye bya politiki bisanzwe. None ubu ngubu yashyizeho igikorwa yise impuruza yo kugira ngo abantu batange umusanzu wabo uko babishoboye, bikore mu mufuka barebe ukuntu batera inkunga abantu ari buze kutubwira bashobora gutanga umuganda wabo mu kujya kubohoza urwatubyaye. Ngayo nguko iyo ncamake nabanyuremo y'uwo ari we Abdallah Akishuri. Abdallah Akishuri naba nkoze incamake ivuga neza uwo uri we. Numva rwose wabisobanuye neza byose mu ncamake. Ikindi we nakongeraho nuko abantu basanzwe babizi kubera ko mu biganiro byinshi nkora tugenda tubisubiramo, abanyamakuru bakunze kugenda bongera kubigarukaho. Ndumva mu by'ukuri bisobanutse, kandi buka ko hari n'ikiganiro twakoranye mu mwaka ushize. Ndibwira ko abagikurikiye cyangwa se bataragikurikira wenda uzabashyiraho linki, abumva bashaka kubyumva byimbitse bazabikurikire kurushaho, ariko numva babisobanuye neza mu by'ukuri. Icyo kiganiro rwose nzakibashyiraho ku mugereka kugira ngo bamenye Abdallah Akishuri ni muntu ki, hanyuma noneho ibyo bacikanywe bamumenye imuvo n'umuzingo, bamenye Abdallah Akishuri wari. Ubu rero Abdallah Akishuri noneho mbere yuko tujya kuri icyo gikorwa cy'umunyapolitiki usanzwe ubu usigaye uri we, watangije igikorwa cy'impuruza usaba yuko abantu bagufasha mu kugira ngo bafashe ikigega washinze, uri buze kutubwira icyo ari cyo n'impamvu wenda nicyo kigamije n'uburyo wenda bagufashamo. Ndagira ngo muri makeya nk'umuntu wabaye minisitiri wa mbere muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, watubwira ukaza kubona procureur muri iyo guverinoma, watubwira mu ncamake rwose, ese nka premier ministre, ni ukuvuga minisitiri wa mbere w'intebe muri iyo guverinoma, twavuga nk'ibikorwa wagezeho nka minisitiri wa mbere utarayivamo nk'ibihe, ese ibyo utagezeho wenda mu nshingano wari wiyemeje na guverinoma yawe ni ibihe, ikitatumye ubigeraho ni ikihe? Mu by'ukuri guverinoma ntabwo nayimazemo igihe kinini cyane ku buryo hari ibikorwa navuga ngo nagezeho bihambaye, ariko kandi mu gihe nari nyirimo nagerageje gutanga umuganda w'ibitekerezo uko nshoboye, ngafatanya n'abandi. Nta nubwo navuga ko ari igihe nyine, kuko uburyo twakoraga hari kujya inama, hakaba kumvikana muri za projet twagendaga dushyiraho, uretse ko nta nayirangagiza ko kubera ubunararibonye bwanjye bw'ubukangurambaga naciyemo bitewe n'amahugurwa yanyuranye naciyemo, nabaga mfitemo ijambo rikomeye cyane cyane mu kugenda ntanga ibisobanuro ku bitekerezo by'imishinga twabaga turiho twiga kugira ngo irusheho gusobanuka, abantu turi muri guverinoma bashobore kuyumva neza kurusha. Ariko muri make
ibikorwa byose bya guverinoma twakoze ntabwo twavuga ngo ni umuntu umwe yabigezeho. ariko zitukwamo nkuru wari umuntu uhagarariye iyo guverinoma wungirije perezida Padiri Thomas. Twari twarigabanyije imirimo, nari umwe mu bavugizi ba guverinoma. Hari abavugizi twari twarashyizeho muri guverinoma uhereye kuri perezida, premier ministre, akabaho minisitiri ushinzwe itangazamakuru ndetse na minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ubwo rero nari umwe mu bavugizi, ndumva kimwe nagezeho nk'umurimo w'ubuvugizi. Nagiye ngira za interview kuri radio Deutsche Welle mu rurimi rw'igiswahili. Nagiye kandi menyekanisha mu itangazamakuru cyanjye Journal Gasabo ibikorwa bya guverinoma. Ikindi nuko hari imishinga nagiye nkora, nk'imishinga yo kubaka inzego, ubwo twagiye twubaka inzego cyangwa se twateganyaga kubaka inzego. Nagiye nkora utunama interministeriel nkanatuyobora, nkayobora inama z'utwo tunama kugira ngo twigire hamwe imishinga ya guverinoma. Waburetse gato nkaguca mu ijambo, kuko uvuze ko ibikorwa by'iyo guverinoma wari uyoboye ufatanyije na Padiri Thomas n'abandi ba ministre, yuko mwagiye mumenyekanisha no mu kinyamakuru cyawe cyitwa Gasabo. Ikinyamakuru cyawe Gasabo ni icyo tuzi wandikagamo ukiri mu Rwanda cyangwa habayeho coincidence? Umuntu yagira ngo harimo umuntu kugira ngo harimo plagiat cyangwa se mu kwigana, ariko cyo ni ikinyamakuru gisohoka kuri version y'urupapuro cyangwa se version papier. Naho icyo nandikagaho ni ikinyamakuru cyo kuri internet, cyo nari nakise Gasabo News. Impamvu nari nakise Gasabo ntabwo ari ugukopera iryo zina ryindi nakoreye, ahubwo nakitiriye u Rwanda, kuko muzi ko u Rwanda rukomoka hari Gasabo, u Rwanda rwa Gasabo, nicyo nakitiriye. Ariko nyuma nza kubona ko bisa naho nakoze, ariko ndavuga nta nicyo bitwaye, ko kimwe gikora imprima ikinyamakuru cy'impapuro, naho ikindi cyo cyari kuri internet. Ariko mu by'ukuri ntaho bihuriye, kuko ikiriya nandikagamo mu Rwanda gifite nyiracyo witwa Witonze Captain, ntaho ahuriye n'iki ngiki rero cyandikirwa kuri internet. Ibyo ngibyo byari ibisobanuro kugira ngo abantu abadukurikiye no mu Rwanda barakurikira batazatubaza bati ko yanditse muri Gasabo, ko ibyo bikorwa tutigeze tubisoma mu kinyamakuru. Muri makeya rero tubwire ibintu bifatika guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yagezeho igihe wari minisitiri wayo wa mbere, ibintu bifatika. Bimwe mu bintu bifatika nta kuyitirira, ngiye numva wiyitirira guverinoma yawe. Yewe icyo nari nshinzwe kubaka inzego cyangwa se kuyobora nka polisi ariko interne ya muri guverinoma. No kuvuga ko nayoboraga mu by'ukuri za projet politique za interne kugira ngo tubashe kuzishyira mu bikorwa. Nicyo kintu navuga. Nkaba rero nkubwiye ko nagize uruhare mu kubaka utunama, komisiyo interministerielle zakoraga muri guverinoma, ndetse ngira n'uruhare mu kubaka ruriya rukiko mu gutanga ibitekerezo. Uretse ko uwakoze elaboration du projet wari ministre w'ubutabera icyo gihe Vena, kubera ko ari wari ufitemo uburambe cyane, ariko nanjye nkaba nabigizemo uruhare. Akaba niyo mpamvu baje no kungira icyizere, bashyira ku mwanya wa procureur. Ubwo se ntabwo ari ukugusubiza inyuma kuva kuri ministre w'intebe ukajya kuba procureur muri iyo guverinoma wari uhagarariye? Umukurikije akwita hierarchie, ariko gamba turiho ntabwo ari ugusubira inyuma, aho nari narazamutse mu ntera, kubera ko ministre w'intebe ayobora guverinoma gusa, kandi muzi neza yuko iriya guverinoma nyine yakoraga hanze, yakoraga mu buhungiro. Naho procureur yarafite inshingano zikomeye zo gukora imirimo y'ubugenzacyaha ndetse n'ubushinjacyaha nyuma y'uko ubugenzacyaha bwaburangiye. Ntabwo rero ko ari ukunsubiza inyuma, kuko niho hari inshingano zikomeye. Ikindi none nanavuga nuko icyo cyizere kugira ngo nakingirire najye ngiye wabisabye, ndababwira nti kubera ko twari dufite, navuga ko dufite abantu bakeya bagomba gukwepa iyo myanya, kandi urwo rukiko rugomba kujyaho, kuko ari minisitiri w'ubutabera nawe deja byabaye ngombwa ko yegura kugira ngo ayobore urukiko, noneho tumusimbuza undi. Biba ngombwa rero ko haboneka undi muntu ufite notion mu mategeko. Ubwo rero ni yewe mu bari basigaye bari ufite notion mu mategeko, noneho yewe nemera kwegura kuri aya mwanya
njya ku mwanya wa procureur. Mu by'ukuri kubera ko esprit twakoreragamo ntabwo ari esprit y'imyanya, ahubwo ni esprit yo kureba icyo umuntu yamara kandi gikenewe kurusha umwanya wenda twakwita w'ibyubahiro. kandi mu by'ukuri iyo umuntu agikora muri opposition ibyo byubahiro nta kintu biba bimaze. igifite agaciro ni umusaruro ushobora gutanga no ku mwanya wari wose wawutangaho. ntabwo rero twabyita kumanuka mu ntera, ariko abantu bagiye bakurikiza icyo nakwita iyareshe zisanzwe cyangwa se sinzi uburyo iyareshe inzego zisanzwe uburyo zirutanwa, umuntu yavuga ko namanutse mu ntera, ariko ntabwo ari byo. ni ukuvuga muri makeya ntabwo icyo mwari mugambirije imbere ntabwo ari ku iyo myanya kuvuga ngo uyu nguyu aruta uyu nguyu muri iyo guverinoma yanyu y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. byari umusaruro ahubwo muzatanga muri iyo guverinoma, abaturage bakabibonamo bakanagira n'icyo bikagira n'icyo bibamarira. none se Abdallah Kishuri, iyo guverinoma yanyu ko twari twiteze wenda yuko abantu cyane cyane amashyaka akorera mu buhungiro ya opposition, ni ukuvuga atavuga rumwe na leta y'u Rwanda, wenda azagira gutya akabegera bikaba ikintu gikomeye cyane, ikaba ari guverinoma koko abanyarwanda bari mu buhungiro, abanyarwanda bari mu mashyaka yo mu buhungiro bakwibonamo, ko tutigeze tubona abantu babegereye uretse abo mwatangiranye nyine bagiye bava mu mashyaka atandukanye ya nouvelle generation. n'ubu niko bikimeze. iyo guverinoma yanyu ko mwayishyizeho, hanyuma noneho guverinoma ubundi kwifite ibintu biranga ko mbere no kugira ko banarahira, mwebwe mwigeze murahira ko tutigeze tubona ahantu murahira? ninde wabarahije ubundi mu byerekeranye n'amategeko kugira ngo umuntu abe procureur, abe minisitiri w'intebe, abe perezida wa repubulika, agomba no kurahira? byagenze bite kuki icyo kintu kitabayeho? niba mwibuka neza mu kwezi kwa kabiri ku itariki ya 21 twakoze umwiherero w'iminsi 3, aho twakorewe umwiherero rero tumaze gushyira guverinoma twararahiye, turahirira imbere ya perezida twari tumaze kwemera. perezida se we yarahiye imbere y'abandi? yarahiriye imbere y'inama ya guverinoma, yarahiriye imbere yacu. kuko ntabwo ari indahiro. urabona iyo abantu bari ku rugamba nkuru nguru mudafite igihugu, ntabwo mukora ibintu nakwita formelle, mukora ibintu bimeze nk'igihango, nko kugira igihango mukavuga muti ndiyemeje yewe ntabwo nzahemuka, ariko icyo gihango nyine mukagikora mu buryo bw'indahiro. nuko twabigenje. ariko nta tegeko mwari mwarateguye muvuge ngo niba nk'uko wavuye kuri kuba minisitiri w'intebe niwe ujya ku mwanya wa procureur, uzabanza urahira imbere y'abadepite, urahira imbere y'iki? ibyo bintu ntago byo mwari mufite? byari ibintu hagati yanyu muziranye ko ari igihango mugiranye, wenda mukajya imbere y'akagurupe k'iyo guverinoma, buri muntu agatanga indahiro ye? nuko byari bimeze? guverinoma na n'ubu iracyakora, cyangwa se na amashyaka ya opposition, cyangwa se nanjye nibyo nagiyemo, twese dukora mu bihe bidasanzwe. iyo ukora mu bihe bidasanzwe ufata ibyemezo bidasanzwe, ibyo byemezo bipfa kuba gusa bifite akamaro, kandi ibyo byemezo mupfa kuba mubyumvikanaho n'abo muhuje vision, icyo nakwita consensus mu rurimi rw'igifaransa. iyo rero mugize consensus, kiba gisigaye ni ukubyubahiriza bishingiye ku bupfura n'ubunyangamugayo. ndibwira rero kubyo twakoze ikibiha agaciro ntabwo ari itegeko ryanditse cyangwa se ryashyizweho. ikibiha agaciro ni ubunyangamugayo bwa buri muntu, nicyo cyangombwa kibiha agaciro. muri izo ndahiro rero nanasezera hari ibyo nubahirije, twarahiriye muri iyo ndahiro. mu byo twarahiriye yuko haramutse hagize ushatse kuvamo cyangwa gusezera, wenda yumva ariho urugendo rwe rubaye rugufi, yagenda agipfura nta guterana amagambo, nta gusebanya. ni ukuvuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe, ahari abantu babura uruntu. ariko mu byo twarahiriye harimo yuko ni utubazo dushobora kuba twarabayeho, tuzaguma ari utubazo interne, ntawe uzadushyira hanze. umaze kuvamo ibyo ari byose, mfite n'impamvu nyamukuru yamvanyemo ijyanye n'umushinga wenda turi buganireho, ariko n'ibibazo ntabwo byari bibuze. ubwo rero ngiye nagumye ku ndahiro yanjye, nta kibazo na kimwe nigeze nshyira hanze. ngira ngo muzi neza yuko hari amashyaka
yandi atandukanye abantu bakagenda batukana ku gasozi. Twebwe ntabwo twabikoze, twasezeye gipfura. Ibyo rero birimo mu byo twakwita kubahiriza indahiro, no kuvuga ko indahiro n'ubu gikomeje kuyubahiriza. Uracyubahirije igihango wakoranye na guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro iyobowe na Padiri Thomas. None se cyane rwose hari n'abandi bagiye basezeye, niba mukurikiranye nabo nta kintu bigeze batangaza koko, ariko muri make hari abantu bavuga bati iriya guverinoma k'ishuri Abdallah k'ishuri uzi ko umaje no kwijyamo havuzweho byinshi, ukavuga ati uriya n'umutekinisiye arimo gutekinika n'inkotanyi. Hari n'abandi bari mu yandi mashyaka bagiye bavuga ati uriya avuye muri iri shyaka iri yahoze muri PDP Imanzi none ageze hariya. Abo bantu ni abakozi ba Kigali ni intasi za Kigali. Wowe iby'iwawe nabikoreye inshamake mvuga yuko wari waranabisobanuye mbere mu kiganiro twakoranye, aho abantu bavugaga bati uriya muntu ni demayi ni intasi ya Kigali. Wari warabisobanuye kuva za Mayotte uvuga uti niba abantu banyiyumvamo ubutasi, ibyanjye mbishyize ku karubanda, bazatanga ibitekerezo batange ibimenyetso, hanyuma noneho nzongera ntange ibisobanuro bishoboka. Ariko kuri icyo ngicyo ntabwo ari cyo ntindaho, ahubwo hari abantu bajya kure bakavuga bati n'ubundi Abdallah k'ishuri yinjira muri iriya guverinoma hari ibintu atumvikanagaho na Thomas. Abdallah k'ishuri yari umuntu uvuga ati kugira ngo impinduka zibe mu Rwanda akurikije uburambe inzira yanyuzemo ya FPR Inkotanyi, avuga ati Kagame ntabwo wamubwiza ururimi atumva, ahubwo ugomba nawe gushaka ururimi yumva, ni ukuvuga ukaba wamurasaho bibaye ngombwa igihe yanze ibiganiro. Ati niyo mpamvu yari afite n'umushinga wo gushaka gushyiraho ingabo, ubwo uri buze kutubwira niba ukiwukomeje. Ariko Padiri Thomas we akavuga ati ibyo ngibyo ni indwano, ntabwo umuntu yabijyamo yabikoresha ku munota wa nyuma abonye yuko izindi nzira zose zananiranye. Hari abavuga bati nicyo cyatumye cyanananije Abdallah k'ishuri kuko yari afite iyo ntego akabona atayihuriyeho na Padiri Thomas. Ntabwo byaba ari bimwe mu byatuma usezera muri iyo guverinoma. Urakoze cyane, uvuze ibintu byinshi, usezereza ku kibazo kimwe. Nge ntabwo ndi buhere ku kibazo usozerejeho. Ndahera aho wahereye vuga ati, cyangwa se ibyo uvuga ibyo byose uravugira abantu, cyangwa urahera kujya abantu bavuga. Abantu baravuga bati yaseze kwa Gasana, yaseze muri PDP Imanzi, none aseze no muri guverinoma. Impamvu yatumye nsezera mu ishyaka twari duhuriyeho na Gasana mu by'ukuri itandukanye n'impamvu yatumye nsezera muri PDP Imanzi, itandukanye n'impamvu yatumye nsezera muri guverinoma iyobowe na Thomas Nahimana. Ariko kandi izo mpamvu zose ntaho zihuriye no kuba umuntu yakorana na Kigali. Nge ndabyishimira cyane kubera ko abantu bakunze kuvuga turiya akorana na Kigali, nta preuve nimwe baratanga, ni ukuvuga nta kimenyetso simusiga baragaragaza, nta nubwo wenda baragaragaza ko ndi umuntu ufite umuco, sinzi ukuntu umuntu yabyita, umuco wenda utandukanye n'ubunyangamugayo, ngo wenda bavuga bati hari ahantu wenda uretse no muri domaine politique wenda bavuga bati ni umuntu muri quartier ubuza abantu amahoro abo baturanye, uretse ibintu bagenda bihimbira gusa. Ibyo ariko giye simbitindaho ntago benshi intege, nuko umuryango nyarwanda warasenyutse, wasenywe n'amateka twaciyemo cyane cyane 1994. Ibyo ntago mbitindaho ntabwo benshi intege, izo ni za polemique umuntu atajyamo. Icy'ingenzi nuko yewe abo tugenda dukorana na abo tugenda dutandukana, ntawe uravuga ko bakavuga bati uriya muntu ubwo dutandukanye ariko yari umuntu udashobotse. Ndibwira ko Gasana dutandukana atigeze avuga ko wenda yasanze ndi umuntu udashobotse. Ndibwira ko muri PDP ari uko, ndibwira ko ndetse no muri guverinoma ya Padiri Thomas Nahimana ari uko. Icyo ni cya gihango cy'abanyapolitike mugerana, kuko tuvuga aho Gasana, ndahera kuri Gasana Anastase wakomeje kubeshya abantu, n'ubu akibabeshya ko afite ingabo muri Kongo. Wowe waje kuvuga yuko cyari igitekerezo wari waranazanye muri uwo mushinga mwari mufatanyije wa politike, we ariko akemeza ko ari abasirikare bahari. Wowe uravuga ati ni igitekerezo, ntago kigeze kiba ikintu cy'igikorwa. Nta nubwo yigeze atinyuka kubeshyuza cyangwa se
ngo agire icyo abivugaho. None no muri PDP Imanzi nyine nta kintu bigeze bavuga, kwa Padiri Thomas naho kugeza ubu nta kintu barakuvugaho. Aho si igihango nyine ugenda ugirana n'abo bantu nyine, ariko twebwe ntitumenye aho biva n'aho biganisha. Tubwire. Jewe mu by'ukuri ni ukuvuga ko ibintu byose nagiye njyamo ngitangira politiki yo muri opposition, ngiye kumaramo imyaka 5. Navuga ko nagiye njya mu nzira mu by'ukuri itari yanjye, nka kwa kundi wambara inkweto itari yawe itagukwiriye, iyo ari nto irakurya, iyo ari nini irakujabuka. Nagiye njya mu bintu bya politiki y'amagambo, ibyo bintu ntabwo ari ibintu byanjye, haba mu bitekerezo, haba no muri kamere y'ukuntu ndemye, nkurikije uko iriya leta y'i Kigali iteye. Jewe mfite conviction zangiyemo zidashobora guhinduka, yuko mu by'ukuri iriya leta nta kindi yabwizwa uretse umwambi. Aho ngaho rero niho nshaka kugaruka kugira ngo tubwire aho aba bantu bose ikibazo kiracyari kindi cya nyamukuru. Bariya abantu ntago wabwiza ururimi, iyo politiki y'amagambo urayihararutswe. Niko bimeze rwose. Uretse ntabwo nabwo ngo ndayihararutswe, nayihereyeho kubera ko nge ntangira kwigaragaza muri opposition, ubu natangiye mvuga igisirikare, ariko bamwe mu banyapolitiki bakagenda bambwira bakavuga ati wowe bivuga ntibibaho, ntabwo igisirikare kibaho kidafite umurongo cyangwa se urwego rwa politiki. N'ubu hari benshi bakibivuga. Ubwo rero naravuze ntoke, nubwo abantu bari uko babivuga ntiwenda wasanga ari igihe wibeshye, reka mbanze ngerageze n'iyo mirongo bavuga ya politiki. N'ubwo rwego rero nagiye ngaragara nyine mu mirongo ya politiki, ariko kagaragara mu by'ukuri nk'uko namaze kubwira, nko kwa kundi nabaga nambaye inkweto itari yanjye, ifashe cyane cyangwa se injabuka, nkagenda nkasanga bwari uburyo bwo kugira ngo ndebe nige ibyo abandi bavuga. Tujya gufatanya na Padiri Thomas Nahimana muri Nouvelle Génération, mu magambo twagiye tuganira, njye namubwiye ko biriya bintu bya revolution y'ikaramu ntabyemera, ko hari icyo byageraho mu Rwanda, mbona ari teori idashoboka. Yarambwira ati ngwino tugerageze, ndambwira nti ndaje tugerageze, wenda byashoboka, kandi binashobotse byaba ari na byiza kurusha inzira y'umuheto. Ku inzira y'umuheto nubwo hari ibyikemura, ariko ufite n'ibyo yangiza, reka tubanze tugerageze iyo nzira. Ubwo rero nibwo natangiye kugerageza nyine iyo nzira, mfatanyije na Thomas Nahimana, ngenda mvuba hafi mu gihe yakoraga ingendo zitegura urugendo rwo kujya i Kigali mu kwiyamamaza. Ibyo byose tuzakora guverinoma, ariko mu by'ukuri wenda ibanga nahishura ku bijyanye na guverinoma, yewe njya muri guverinoma kuko nagiye mu by'ukuri mbyishimiye, kubera ko navugaga nti harimo ikintu kimwe kijya gusa n'ibyo ntekereza. Kunye natekereza ko tuzashyiramo Minisiteri y'Ingabo, Padiri Thomas arabyanga. Ngiye numvaga ntabwo nateganyaga kuba Minisitiri w'Intebe, ngiye numvaga yashyiramo Minisiteri y'Ingabo, ndi nka Minisitiri w'Ingabo, noneho nkatangira nkorganiza iyo projet, noneho mfite couverture ya guverinoma, ngemewe na guverinoma. Na n'ubu ngubu kugeza ubu nta Minisiteri y'Ingabo ibaho. Ntabwo ari ikintu namugayira cyangwa namusekera, ni uko we inzira ye ni inzira ya revolution nyine idaciye mu mirwano. Niyo mpamvu yanze gushyiraho na Minisiteri y'Ingabo. Bivuga ngo rero mu by'ukuri twabiganiraho mbere ko guverinoma ijyaho, anyumvisha ko we abona Minisiteri y'Ingabo ishobora kuzana ibibazo byinshi, nikamwumvisha ko nta bibazo yazana, tubijyaho impaka. Ariko njye ndoroha, noneho nibwo nemeye gufata umwanya wa Premier Ministre. Ubwo rero nyuma naje gusanga mu by'ukuri ntabwo ngaya imirongo y'abandi. Hari abanyarwanda babyumva nabi, cyane cyane ko abanyarwanda benshi ubu ngubu bose bigize abasesenguzi ba politike. Ugasanga umuntu aricaye iwe kubera ko ubu ngubu za rezo sosiyo abantu bose bazifite, agiye hariya atangiye gusesengura ibintu atumva, cyangwa se atangiye gutuka abantu ukatabyumva. Inzira Padiri Thomas Nahimana ahisemo ntabwo nyigaya, ni inzira nziza, ariko si inzira yanjye. N'abandi nabo bafite izabo nzira. Ni nk'uko nawe sinibwira ko nawe inzira yewe mvuga nawe ayigaye, ariko si inzira ye pour le moment. Icyo nemeza gusa nuko izo nzira zose zishobora kuzagira aho zihurira zikuzuzanya, ibyo ndabyemera. Ariko ntekereza yuko ari nka kwa kundi abantu baba bari mu muryango mu rugo bakagabana imirimo, umugabo akajya ku murimo utanga umushahara,
umugore akaguma mu mirimo wenda yo mu rugo yo kugaburira abana no kubarera mu rugo, abana bakajya ku ishuri, bityo bari mu giturage, bamwe bakajya guhinga, abandi bakajya gutashya, abandi nuko ngewe mbyumva, numva ko ari ibintu byuzuzanya, noneho buri muntu agakora icyo ashoboye. Ngewe rero izo nzira zindi ntabwo nzigaya, ariko numva mu by'ukuri ntabwo ari izanjye, iyo nzirimo mba numva ntari mu mwanya wanjye muri makeya. None se kugira ngo tuve kuri icyo kibazo, urumva ni ikintu kikuri navuga tuwe pasiyone, ntabwo ari ikintu cyo gushakisha ukurikije uko wabonye FPR inkotanyi, ukurikije ibyo uzi kuri iriya guverinoma, ukurikije akababaro k'abanyarwanda, ukurikije ubuzima bw'ubuhunzi abantu babamo hano hanze, imiryango itandukanye, abahutu, abatutsi, wenda n'abatwa barahari nta wabishidikanya nubwo batigaragaza. Ntago nkubaje nk'akabazo k'amatsiko, waduhamiriza yuko rwose mwumvikanaga neza na guverinoma yanyu uyobowe na Padiri Thomas, akaba ari ako kabazo konyine gusa mudahuriyeho k'umurongo, ko we ashaka demokarasi inyuze mu magambo no mu nyandiko, ariko wowe ukavuga uti buriya butegetsi ntago wabubwira iyo demokarasi, ugomba no gushakisha plan B, ni ukuvuga ikindi kintu gishobora gutuma bemera iyo demokarasi twebwe twifuza, ko abantu benshi batandukana mu mashyaka bitewe wenda n'igitugu kirangwamo, bitewe n'umuntu kuba yumva ari kamara. Waduhamiriza yuko muri iyo guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro nta kantu k'agatotsi wenda ko kumva yuko Padiri Thomas ari kamara, cyangwa se undi muntu wenda bafatanyije, wenda byaba byaratumye akoma imbarutso ugasohoka muri iyo guverinoma? Ni icyo kibazo gusa cyo kutumvikana uburyo iyo revolution ishobora gukorwa? Tubwize ukuri. Niba hari ikibazo abasigaye muri guverinoma bamfiteho, njye ntacyo mbafiteho mu by'ukuri. Njye numva twarabanye neza, twarubahanaga, twakoraga mu bwumvikane, mu nama, muri consensus, nta kibazo cy'umwihariko kindi twigeze tugirana. Ni akenshi nagiye Padiri yahaga uburenganzira bwo kuyobora inama, ndumva rero nta mukamera mu kitoze. Ikintu twapfuye ni umurongo yahisemo, nanjye mfite uwundi, kuko iyo twahageraga ntabwo twahumvikanaga, ariko nta bibazo by'imikorere twapfuye, nta bibazo byo kwigira mukuru kurusha undi twapfuye. Twarumvikanaga rwose, ahubwo twari tumeze nk'impanga, ku buryo hari nk'igihe twabaga dufite nk'ama interview cyangwa se ibiganiro, ugasanga turavuga ibintu bimwe duhuza kandi tutabigiyeho inama. Hari ibintu byizanye bigaragara ko hari ikintu kiduhuza, ari ni force physique wenda iduhuza y'intazi aho iturutse, igatuma tuvuga ibintu bijya gusa. Ari icyo twapfuye gusa ni icyo ngicyo, ni ukuvuga ngo we navuga ko inzira yahisemo ni inzira ya teori, ngewe ni inzira ya pratique nahisemo, nta kindi. Ariko izo nzira nanone ndemera ko bizuzuzanya, kuko ni ukuvuga ngo igihugu turamutse tubashe kukibohora muri iyo nzira, wenda njye mvuga n'ubundi twakenera bari abanyamateori nabo tugakorana. Ariko kuri ubu ndumva yewe nifuza gukorana n'abantu bemera inzira ya pratique, inzira y'ibikorwa nibo numva nifuza gukorana nabo. Ibikorwa bigaragarira buri muntu wese, ukavuga uti kugira ngo buriya bwicanyi bukorerwa abantu mu Rwanda, kuriya kurigiswa, kuriya kwicisha abantu inzara, kubabuza uburenganzira bwabo ku byo bihingiye, ku byo bejeje, ku mitungo yabo, kugira ngo tubereke yuko nitutabotse icyo gitutu cy'ibikorwa bashobora kwikomereza bigatwara imyaka n'imyaka. N'icyo ngicyo muri makeya se Padiri Thomas yagiye yumvikana cyane rwose nk'umuntu uvugira guverinoma, yo birumvikana. Ariko wowe nk'umuntu nka minisitiri w'intebe, ndibuka yuko nagusabye n'ikiganiro, urambwira ati hari ibintu tugitegura, ntago twapfa kuvuga gutya, ati tuzakubwira. Ntago wigeze ugaragara cyane mu bitangazamakuru Abdallah Kishuri nka minisitiri w'intebe, ndetse n'igihe ubaye procureur, uretse ikiganiro kimwe cyiza cyane kandi gikomeye wari wakoze mu Giswahili rwose, abantu bakavuga ati noneho ahubwo ni agashyashya muri iriya guverinoma. Kuki utumvikanaga mu bitangazamakuru?
ntago bakuniganaga ijambo kandi ari we mukuru wa guverinoma. ntawe ugeze anigana ijambo, nta wanigana ngo bishobore. nta umuntu ushobora kunigana ijambo ngo arishobore. Iyo nshaka kuvuga ngira igihe cyabyo kandi nkavuga mfite ikintu gishya numva nshaka kuvuga. Twari dufite abavugizi benshi, twari dufite guhere kuri perezida, twari dufite ushinzwe itangazamakuru, twari dufite minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Abo ngabo bari bahagije. Ikindi kandi yewe nari nshinzwe nyine imirimo yo cross-structure inzego, yo kubaka inzego, nkagira n'umurimo wo nakwita nari nihariye wo gushaka umubano n'amashyirahamwe ya societe civile. Nkaba numva rero byo byari bimpagije, kuko icyari gikomeye kuri njyewe nk'umuntu wabaye umukangurambaga ubizo, navuga ko mbizobereyemo rwose, mfite uburambe muri byo. Cyari gikomeye cyangwa se kindaje inshinga ni ukubaka guverinoma igakomera, ikagira inzego zikomeye, ntabwo ari ukurirwa mu bitangazamakuru. Ikindi kandi ni uko n'abajyagamo mu bitangazamakuru numvaga bisobanura neza, babishoboye, nkumva nta mpamvu. Akantu k'amatsiko kugira ngo wenda tuve kuri icyo kibazo tujye none ku mushinga wawe nk'umunyapolitiki usanzwe ubu wiyeguriye. Hari akabazo k'amatsiko muri iyo guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, wari ubereye minisitiri w'intebe. Nubwo wenda mutabitangaje ku mugaragaro, ariko nkatwe b'abanyamakuru tubifitiye gihamya, tubifitiye intuza ko mwagendaga hirya no hino. Uwo tuzi cyane wagendaga ni Padiri Thomas akajya guhura, ndetse hari n'abaperezida yajyaga guhura nabo. Hari ibyo mwadutangaje ku mugaragaro naho yagiye muri Australia, ariko tuzi n'ibihugu bya Afurika yagiyemo, ndetse harimo n'igihugu cy'u Burundi. Nkawe minisitiri w'intebe, hari ibihugu waba warajyanyemo na perezida n'abaminisitiri wenda batandukanye babishinzwe, kugira ngo murebe icyo kibazo cyo kwemerwa kwa guverinoma yanyu mu rwego rw'amahanga, cyangwa ni Padiri Thomas wiryaga akimara akagenda wenyine? Tubwize ukuri, wowe wakoze uruhe ruhare mu kugira ngo wumvikanishe? Nta rugendo nigeze nkora, ariko nta n'uwampeje, nuko nari mfite akazi katanyemerera. Nibwo nari nkibona guverinoma yagiyeho ngitangira akazi, nyisinya contrat de travail, ku buryo ntabwo utangira kubabwira ko nshaka gutangira kugenda, ntabwo byari kunyorohera. Nashatse kujya muri Amerika, nibwo Trump yaragitorwa, banyima visa, ngira ngo n'izina budara ryatumye batampa visa, niko nabivuga, kuko ibisabwa byose nari byujuje. Twagomba kujyana muri Amerika mu rugendo bagize. Izindi ngendo rero ntabwo bigeze bampeza, ahubwo ninjye wabuze umwanya. Ariko bavuye nko muri izo ngendo baguhaga raporo nka minisitiri w'intebe, hari izo bakoreye muri Afurika, hari ibihugu nkaho navuga nzi neza kandi amakuru mfite yizewe, yagiye i Burundi, kandi ko yabonanye n'abakuru b'igihugu cy'i Burundi, cyangwa aho za Australia mwatweretseho rwose n'ifoto igaragara. Bakubwiraga yuko guverinoma yanyu ikorera mu buhungiro bayishyigikiye, cyangwa bavuga bati hari ibintu tubasaba kugira ngo nimubigeraho tuzabemere, dufatanye, wenda tubatera inkunga? Umwuka wari umeze gute iyo bakubukaga muri izo nzinduko hirya no hino bamaje kuvugana n'abakuru za leta? Byari byiteye biti? Icyo navuga nuko ibyo byo kujya i Burundi ntabyo nzi, niba yaragiyeyo ntabyo nzi, ntabyo yambwiye ko yagiyeyo, ntabwo mbizi. Ariko ahandi mu bindi bihugu delegation zacu zagiye zijya bampa raporo, kandi bakampa raporo, nta kintu bankinze. Ndetse yabaga na raporo nziza. Iyo mvuze ngo bampa raporo ntabwo ari giye nyine, no kuvuga ngo baga batagiye, twese twahabwaga raporo. Ariko akaba ari wowe wibanze, kuko ni wowe ukuriye guverinoma inyuma ya Padiri Thomas. Twebwe uburyo twakoraga iby'imyanya, imyanya yari representativité ku rwego navuga rwa administration, ariko muri guverinoma twakoranaga kivandimwe, twese tureshya, ku buryo abagendaga ntabwo bagendaga kubera ko ari bakuru, bagendaga kubera ko ari bo wenda bafite umwanya, cyangwa se bafite n'izo visa. Genda ntabwo ndabona ubwenegihugu bw'intanda cyakoresha titre de voyage. Titre de voyage rikunze kugira ibibazo, hari ahantu henshi batayiha visa. Titre de voyage twibutse ko ari urupapuro rw'inzira baha impunzi kugira ngo ibashe kugera hirya no hino uretse mu gihugu ikomokamo. Ibihugu byinshi rero bikunze kutayorohereza ku maviza. Ni ukuvuga ko twebwe abataragendaga ntabwo bagendaga ko bahejwe. Icyo
Okay, Padiri Thomas Nahimana mu mikorere ye mbona ikintu namushimira burya agira transparence. Okay, abantu bose bagira uko babivuga ariko hagati yanjye nawe nukuvuga ngo kura yarapasaga neza habagamo transparence. Ikindi nanone burya nubwo hanze abantu bamubona nk'umuntu navuga ujya gusa nkaho nabyita ngo kigwa kakaye cyangwa se ihagararaho, ariko burya n'umuntu uzi koroherana, n'umuntu uzi kuganira, n'umuntu uzi gukora ikintu cyitwa communication interne. Nta kibazo twagiranye, ikibazo twagiranye nuko tudahuje inzira nta kindi. N'ubu ngubu uyu munsi aramusambye ati nisubiyeho Ministeri ya Defense nyishubijeho ngo nyiguhe nagenda asubira muri guverinoma, ariko akanyemera noneho ko Ministeri ya Defense atari y'umurimbo ikora umurimo wayo, ikora umurimo wayo. Ni ukuvuga muri makeya wowe uraharanira ukavuga ati izo nzira zose uko ari ebyiri politike abanyapolitike baba bazifitemo twafatanya, ariko atari bya bindi by'abaringa, ari ibintu biri mu bikorwa koko abantu babonesha ijisho bashobora no gutangira ubuhamya bakavuga ati muri ibyo by'amagambo byo kwandika, byo gukoresha ikaramu wandika, twageze kuri ibi ngibi, twagize imbogamizi izi n'izi mu byerekeranye n'ibyo byo gushaka ibikorwa bifatika, byo kuba wagira umutwe wa gisirikare cyangwa se w'abantu bashobora kujya gukora imyigaragambyo, twakoze iki ngiki, twagize imbogamizi izi n'izi. Bibayeho wasubira kwa Padiri Thomas rwose n'uyu munsi abwiye ati ndabyemeye Ministeri ya Defense nyishyizeho ngo niyobore, ariko akampa n'uburenganzira bwo kuyikoresha ikibereyeho nagenda. Twasubirana ubwo none tukuzanya ibyo bikorwa byose, Ministeri ya Defense igakora ibikorwa byayo, abikaramu n'abakoresha ikaramu tukazabihuriza hamwe twese tukabibyaza ingufu zaducyura i Kigali. Ariko ndacyakubaza ikibazo cyanjye, aho bakubukaga mu nzinduko ntago wagishubije, ndagira ngo tukigaruke ukinsubize rwose. Bakubwiraga yuko bababwira babemeye nka guverinoma ikorera mu buhungiro, cyangwa babahaga exigence, no kuvuga bakababwira ati kugira ngo tuzabemere mugomba kuba mwujuje ibi ngibi nimubigeraho muzagaruke tuganire, cyangwa se muzatwandikire tubisuzume bemere. Byari biteye biti barabemeraga ako kanya cyangwa bose bahitaga batwemera bakavuga bati ahubwo ni igitekerezo cyiza naho mwaratinze mugende mukore tuzabashyigikira. Ndumva rero Abudallah Ishuri tunyuriyemo muri makeya impamvu ubu watandukanye na Padiri Thomas. Iyo tuvuze gutandukana twumvikane yuko mutagifatanyije guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro, ariko urugamba rwo guharanira impinduka ukiri kumwe n'abandi bose, buri muntu mu buryo bwe. Akaba ariyo mpamvu ubu ngubu noneho ukora nk'umunyapolitiki usanzwe, ukaba vuba aha ngaha uherutse gutangaza ku mbuga nkoranyambaga yuko washinze ikigega wise impuruza. Icyo kigega cy'impuruza ni ikigega kigenda gite, kigamije iki, gikora gute? Tubwire. Ikigega cy'impuruza ni ikigega gishinzwe cyangwa se cyashyiriweho intego yo gukusanya ubushobozi bushingiye ku mutungo, kugira ngo uwo mutungo uzadufashe mu bikorwa byo guhirika iriya ngoma. Ntabwo ushobora kuvuga ngo uzajya mu bikorwa byo kurwana n'ingoma y'igitugu nk'iriya yiyubatse udafite umutungo, ntibishoboka. Byonyine na hano i Burayi rimwe na rimwe usanga no kwideplasa bitubera ingume kubera amatike. Hari aho dushobora kubona amarandevu mu bihugu bya kure, ugasanga nabyo n'ikibazo cyonyine cy'itike. Ariko noneho ntabwo ngewe nkiri ku gitike ku by'amatike, no kuvuga ngo ni abantu baba bagiye mu cyo twakwita diplomasi. Ndibwira ko imyaka 20 abatubanjirije muri opposition bamaze bakora diplomasi, iyo diplomasi yarumvikanye kandi twagiye tubona umusaruro wabyo. Twagiye tubona amaraporo yagiye asohoka muri imiryango ya za droit de l'homme, yaba iyo mu mugabane w'Uburaya, yaba ndetse no mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ziri cyane tuvuga ko arizo zishyigikiye cyane buriya butegetsi. Ni ukuvuga ngo ikibazo nakwita cyo gusobanura ibibazo by'abanyarwanda cyarumvikanye ku isi hose ndetse no mu karere. Ubwo rero nkaba mbona igisigaye ahubwo ndatekereza nkavuga aba bantu baratugaya, aba bantu babona ibibazo dufite, aba bantu babona muri opposition twirirwa
dusakuza twirirwa twifotoza ngo turi mu myigaragambyo hirya no hino, twirirwa kuri za YouTube gusa tudavangamo na za action. Baravuga batubanza kiriya gihugu banza nta ntwari gifite. Ubwo rero yewe naravuze ntoke nibwo abantu bakirangariye muri ibyo ngibyo by'ama evenement yo kwifotoza, reka ngerageza gushyiraho ikintu igikorwa iyo umuntu abivuze mu ndimi z'ahandi birushaho kumvikana. Bitubwira turagerageza kubisemura. Ibyo bita action no kuvuga ngo ni bituvuga ariko noneho ugashyiraho ikindi kintu kigaragara ko muri kugenda mutera intambwe ari icyo gikorwa. Igikorwa cya mbere rero ni icyo kigega cy'impuruza. Naje gusanga nta kuntu ushobora kugira igikorwa icyo ari cyo cyose cyo guhangana n'ubutegetsi bw'igitugu bwikubira umutungo w'abaturage, bushora imari y'abaturage mu bitwaro bya kirimbuzi nta mutungo ufite. Uko projet dufite ni uko natwe tugomba kugira ingabo zigomba guhangana na ziriya ngabo za FPR. Action no kuvuga ngo ni bituvuga ariko noneho ugashyiraho ikindi kintu kigaragara ko muri kugenda mutera intambwe ari icyo gikorwa. Igikorwa cya mbere rero ni icyo kigega cy'impuruza. Naje gusanga nta kuntu ushobora kugira igikorwa icyo ari cyo cyose cyo guhangana n'ubutegetsi bw'igitugu bwikubira umutungo w'abaturage, bushora imari y'abaturage mu bitwaro bya kirimbuzi nta mutungo ufite. Uko projet dufite ni uko natwe tugomba kugira ingabo zigomba guhangana na ziriya ngabo za FPR. Ubwo rero kugira ngo izo ngabo zibashe kubaho nuko tubasha kuzibonera ibikenewe, babyita logistique mu rurimi rw'igifaransa. Bivuze logistique abakuyemo ibintu byinshi, abakuyemo intwaro, abakuyemo ibyo kurya, abakuyemo imyambaro, abakuyemo imiti. Ubwo niyo mpamvu nagize kiriya gitekerezo cyo kuvuga nti reka dushinge kiriya kigega cy'impuruza kizadufashe kubonera izo ngabo ibyo byose. Icyo gitekerezo cyawe ko numva ntabwo ari gishyashya, turaza kureba aho gihuriye n'ibindi byagiye bikibanziriza. Icyo gitekerezo cyawe wowe urashaka kuvuga yuko ubonye ubufasha ku buryo bufatika bw'amafaranga cyangwa se bw'intwaro rwose aribwo watangiza umutwe wa gisirikare? Nicyo ngicyo ushatse kuvuga? Ntabwo aribwo natangiza umutwe wa gisirikare, ahubwo natangiza urugamba. Umutwe wa gisirikare noneho ubu ngubu urahari, ndabigukonfirimye urahari. Ubu noneho uratubwira rwose yuko umutwe wa gisirikare wa Abdallah Kishuri uhari, ikintu kibura ari iyo nkunga kugira ngo abo basore bikusanye bashobore no kubona amahugurwa abafasha uburyo bagera ndetse n'i Kigali bibaye ngombwa ku maguru bakabwira Perezida Kagame ati
sohoka mu rugwiro cyangwa se wemere imishyikirano tuganire. Nicyo ushatse kutubwira yuko abo basore bawe bahari? Nkosore gato, ntabwo ari abasore banjye, ntabwo ari ababudara k'ishuri. Ni umuco mubi nawe turimo guhora Kagame, kumva ko igihugu ari icye, kumva ko ingabo ari ize, kumva ko abapolisi ari abe. Ni abasore batekereza ibintu nk'uko mbitekereza. Twagerageje kugirana kontakite, turaganira, tujya inama, turangije twemeza yuko tugomba noneho guhuriza hamwe imbaraga zacu. Ni ukuvuga ngo buri wese icyo ashoboye. Hari abashoboye byo kuri tere, hakabamo abandi nkanjye nabo bashoboye nk'ibi ngibi ndimo gukora bya sensibilisation na kampanye ndetse no gukusanya umutungo. Ubwo rero tugenda tugerageza kubaka ikintu nakwita nka rezo. Ni ukuvuga ngo ni ukugenda ureba umwe ukamutumaho intumwa ikamuganiriza, ukareba niba koko uwo muntu afite icyo twakwita determination, n'undi noneho turabiga, dufata icyo nakwita ikipe igomba gukomeza nyine kwiga abo bantu no kureba koko ko bagenda batera intambwe mu myumvire, ko atari abantu bikinira, bigera ku rwego noneho dukonfirma, turavuga tuti noneho ubu ngubu ikipe y'abasirikare irahari. Iyo kipe y'abasirikare iherereye hehe Abdallah Kishuri? Ikipe y'abasirikare iherereye mu Rwanda hagati no mu bihugu bikikije u Rwanda. Ni ukuvuga hose mugiye mufite abantu, amatsinda, ariko mubafite ariko ku buryo butazwi? Ntabwo igihe cyo kubagira ku buryo buzwi kiragera, kubera ko tugomba kugira ahantu tubahuriza, noneho tukavuga tuti mu materima ya gisirikare babyita mu yo niza bita defense. Tugomba kugira defense tubahurizamo. Ntabwo rero icyo gihe cyo kwashyira muri defense kiragera, ariko igihari nuko ubu ngubu ntabwo ari abantu wabwira ngo mwitegure ngo ejo muzagende, ni abantu uvuze ifirimbi gusa uti duhurira aha bagahita baza. Ni ukuvuga muri makeya muri buri gihugu bagiye bafite, ni ukuvuga sinzi mu rurimi tekinike, ni ukuvuga ibintu by'igisirikare ntabwo ngiye mbizi. Ni ukuvuga bagiye bafite mu Rwanda ahantu bahurira, uburyo bahura ku buryo bwabo n'uburyo bafata ingamba. Abo muri Kongo bakaba bafite uburyo bwabo bahura, muri Tanzania, mu Burundi, muri Uganda, no muri Kenya niba bose bahari. Noneho bakaba bafite n'uburyo abo bantu hirya no hino les unités zikominikana. Ni ukuvuga abantu bo muri Kongo baba bafite ubahagarariye, akaba afite ibyo avugana n'uw'i Kigali, avugana n'iby'i Burundi, avugana n'uwo muri Tanzania. Ni uko nguko biteye? Byubatse muri structure ya gisirikare, bagiye bagira mu matsinda ya gisirikare uko aba yubatse. Buri tsinda rikagira umuyobozi waryo, uko bigenda bikura kugeza ku rwego rwo hejuru kugera kuri chef d'état major turamufite. Umukuru chef d'état major yaba ari nde? Ntabwo nshobora kumuvuga izina kubera ikibazo cy'umutekano. Watubwira nk'ahantu waherereye, niba ari mu Rwanda cyangwa muri Kongo, mu Burundi, muri Tanzania? État major yacu iri i Kigali, bari i Kigali rwose. Ntabwo icyo ngicyo wenda ndumva ni ikibazo, ni ibanga ryanyu nyine. Ubwo reka turebe yuko wenda bizagira icyo bizanira Abanyarwanda. Ni wowe byivuge yuko umutwe wa gisirikare noneho uhari, ariko ukaba ukora ku buryo muziranyeho, muzatumurikira wenda twebwe dusonze impinduka vuba. Icyo twavuga ni ubwo bufasha murimo gusaba, turabugarukaho mu kanya. Ariko ndagira ngo ngaruke kuri icyo kibazo. Hari abantu bagiye bigaragaza bakavuga ko bafite imitwe ya gisirikare. Twabanje kuvuga Gasana Anastase, igihe wabibeshyuje ukavuga yuko cyari igitekerezo, none ubu tubwiye yuko noneho rwose ntago tuzi ukuntu byagenze. Uwo mutwe urahari. Hari n'undi ntabwo twamuhisha, Jean Marie Minani, wavuze ko afite umutwe wa gisirikare muri Kongo, ariko ababikurikirana bugufi bakavuga ahubwo yuko abantu afiteyo ari amabandi acukura amabuye y'agaciro. Wowe Abdallah Kishuri, batubwira abo bantu, abo basore mufatanyije bari hirya no hino, mukaba mufite umugaba w'ingabo uri Kigali, ko atari abantu b'amabandi, abantu
basahura igihugu cyangwa basahura ibindi bihugu bituranye. Watubwira ko ari abantu bafite ubunyangamugayo, kuko ni ikintu gikomeye icyo kintu uvuze, ushobora kuzakibazwa mu mateka y'igihugu igihe abantu bazabona yuko atari byo. Watubwira batandukaniye he n'abo ba Baringa ba Jean Marie Minani? mu kinyejana cya 21 ubu ngubu tugendera ku mategeko bita amategeko judiciaire. Mu mategeko judiciaire bavuga yuko iyo umuntu bataramuhamya icyaha aba ari umwere. Ni ukuvuga ko rero mu gihe nta muntu wacu uragaragaraho ko ari ibandi cyangwa se ari umugizi wa nabi imbere y'amategeko, ni ukuvuga ko icyo cyaha nta wakibashinja, nta nawe yahera kibashinja. Ikindi kandi nanone twebwe mu bintu tunashingiraho dushingira kuri discipline, kubera ko niba turega buri butegetsi bwa Kagame yuko bukora ibikorwa byibasira cyangwa se bibangamira ikiremwa muntu, ntabwo twebwe twakora nkabyo, ntabwo twakora nkabo, ntabwo twaba mubi kumurusha, ahubwo tugomba kugerageza kuba intangarugero kumurusha, kuko kidushaka n'impinduka. Impinduka rero tuvuze impinduka ni gushaka abantu bafite discipline, abantu ushobora kujera, abantu bazi icyo bakurikiye, atari abantu baje bahurura. Ibyo bintu uvuze ni ibintu bikomeye Abdallah Kishuri, kandi uzi yuko wize amategeko n'ubu ngubu nkeka yuko urimo kurangiza amasomo yawe mu mategeko aho ngaho mu Bufaransa muri kaminuza mu mategeko. Ni ikintu gikomeye icyo kintu uvuze, kuko gifite izindi ngaruka zaba nziza cyangwa mbi. Kuvuga yuko hari abasore biyemeje kubohora u Rwanda bari hirya no hino, aho ntabwo ari ugushumuriza abantu ku buryo Kagame ashobora kwitwaza ibyo ngibyo akarimarima abantu i Kigali yitwaje avuga ati Abdallah Kishuri yavuze yuko ndetse hari n'insoresore ziri hano ziri mu ishyaka rye muri guverinoma ashaka gushinga iza gusimbura. Ntago byaba ari ugushumuriza abantu. Abo bantu bafite nibura n'uburyo bwo kwirwanaho intwaro, ku buryo baramutse basagariwe bashobora no kwirwanaho byibuze, wenda abantu bakabatabariza. Ari ikintu kizwi, cyangwa ni uburyo bwo kwivugira Kagame akarimarima abantu abitirira ibyo bintu tubwiye? Abantu benshi bakunze kumenya kuri rezo sosiyo, ariko abantu banzi wenda mu buryo nakuta bwimbitse twabanye cyangwa twegeranye ni bake cyane. Abdallah Kishuri ntabwo ari umuntu usanzwe, ntabwo ari umuntu umunyapolitiki nk'abanyapolitiki bandi mubona biyambara za karuvati bakajya kwifotoza. Nta nubwo ari n'aventure nk'uko bamwe babikeka. Ntabwo yewe nshobora gutangaza ikintu cy'abaringa. None se ubushize ko twakorana ikiganiro nkubwira ko byari umushinga, ubu ngubu noneho bitakiri umushinga, nuko mbona byashobotse. Ikindi nakubwira uravuga uti se Kagame ntashobora guhotera abantu bitewe n'uko wenda mwatangiye kubitangaza, ariko ndagira ngo nkwibutse yuko Kagame amaze igihe kinini cyane yica abantu, nta kintu ndavuga. Sinaguha amatariki, ariko ndaguha za evenement zizwi n'abantu bose bagenda bibuka. Duhere uburyo yatangiye kurasa opposition yo hanze, ahereye kuri General Kayumba Nyamwasa akamuhusha, nyuma akaza kurasa Karegeya akamwica. Hari n'abandi benshi bagiye bapfira hanze tutamenye ibyabo, abagiye bazira uburozi, ba Abdul Ruzibiza bose bagiye bagwa hanze. Noneho reka tusubire mu gihugu, urebe imirambo iherutse kugaragara muri Rweru bagayishinja Burundi bugaza kugaragaza ko itavuye mu Burundi. Mu mabagiro bihora bihabera, reba impfu za hato na hato zibasiye abacuruzi ba Rwigara. U Rwanda ruri mu ntambara, ahubwo abanyarwanda ntabwo babizi, barasinziriye, barimo bararota. Intambara yaratangiye, ahubwo twebwe turi muri mama wararahaye, niko navuga, ngo tugiye ngo gukora revolution itamena amaraso, kandi amaraso akomeza kumeneka. No kuvuga ngo rero ahubwo twebwe turebye nabi Imana yazana tugayira no kwicara cyangwa se kwirirwa twivugira no kwifotoza. Intambara yaratangiye, ntabwo yatangiye kubera ko uyu munsi twashyizeho ikigega cy'impuruza. Imaze imyaka myinshi, abantu barapfa buri munsi, barashize. Ngerageje kuvuga bakeya banje mutwe hafi cyangwa se nzi, ariko ubu ngubu ubwe abanyarwanda mu gihe cy'isaha imwe tumumfashe dukora urutonde rw'aba rurerure cyane. Ntabwo
wabona aho urushyira ni ukuvuga intambara yaratangiye mvuze abapfuye simvuze abahohotewe bajya mu magereza simvuze abasenyewe amazu ni byinshi cyane hari ibintu byinshi ntashobora gutangaho urugero ako kanya ntunguwe ariko umuntu abonye umwanya wo kwandika yakuramo nk'ibitabo nka 5 bigaragaza ko intambara mu Rwanda yatangiye kandi noneho nibyo twita de faits réels cyangwa se facts zigaragara atari ibintu byo kuvuga ngo ni amateori ni ibintu bwira umuntu akaba yabura aho ahera kugisha impaka intambara rero imaze igihe kinini ahubwo twabaye ibigwari iyo mvuze ngo twe ntago nivuga nyine no kuvuga ngo abanyarwanda bose muri rusange turarebera uwo bitarageraho ababona ko ari normal akaba atatabara ariko ejo byanze bikunze niwe biba byototera ariko Abdallah Kishuri icyo kintu ndagitsindagira ni ikintu gikomeye niba uvuga ko abo izo ngabo koko zihari mu Kigali mu Burundi mu Rwanda i Burundi Tanzania Kongo n'ahandi ntago Kagame ashobora kubyitwaza akica abantu hanyuma noneho turenze urwo rugero reka turenze urwo rugero nawe ushobora kuba wikururira amakara bikaba ari ikintu gikomeye gishobora kukugiraho ingaruka uzi ibyabaye kuri mu Rwanashyaka mu Budage bamuterereje ibi bihugu by'amahanga bimujyana mu manza biramufunga nawe ntago ufite impungenge yuko bashobora no kuguterereza aba bazungu bakaza bakagusanga mu Bufaransa bakavuga ati ntimureba wa muntu ahubwo utegura n'imitwe y'abicanyi ni mu mutuzanire tumukanire urumukwiye bikaba wenda byagukurira nawe ingaruka ntago icyo kintu wagitekerejeho cyangwa nabo mufatanyije mu mwagitekerejeho iyo uri umukombata cyangwa se uri umurwanyi hari ibyo utareba abandi bareba iyo uri umurwanyi ushaka kuvuga ntabwo mvuga umunyarugomo ndavuga umurwanyi urwanira amahoro freedom fighter ibyo ukora byose uba wemeye ingaruka zabyo urabizi ko jewe si ubwa mbere njya ku rugamba hari urugamba nagiyeho ndarurokoka nageze inaha mu Faransa niga amategeko cyatumye njya mu mategeko ubundi nizi ndimi kuri sezike kuko ntakomeje indimi nagiye mu mategeko kugira ngo nsobanukirwe n'ibyo byose uko numvaga ko amategeko hari aho ahuriye n'ibi ndimo ni ukuvuga ngo ibyo byose ndabizi kandi ntabwo byirengagije ubwo rero ni ukuvuga ngo ingaruka zose zaza ziturutse ku byo nemera cyangwa ku byo niyemeje nazirengera uyu munsi jewe ntabwo mfite ubwoba bwo kuba wenda ibyabaye kuri mu Rwanashyaka byambaho nta bwoba na buto mfite baramutse bananyanye no mu rukiko ntabwo nahakana nababwira narabivuze mu ncira imyaka mushaka ntabwo najya kuvuga ngo ndabihakanye ngo kugira ngo munyorohereze ngumbabarire bashatse no kumbabarira ntabwo nabemera ko bambabarira kuko ushatse kumbabarira ubwo bungize imbwa ubumvanye ku ijambo kandi numva ko gihe ntabwo ni mu bantu bava ku ijambo bemera icyo nta kibazo ngifiteho icya kabiri muzi ko hari abantu nyine na Kagame agenda yicira mu mahanga hari abaroga hari abo yagiye nyine akorera ubundi bwicanyi ibyo byose yewe nta bwoba binteye ahubwo ikinteye ubwoba ni ugutinda muri aya magambo ikiguteye ubwoba no gutinda muri aya magambo reka ngaruke inyuma gatoya hanyuma utubwire icyo kigega nacyo ukuntu bagufasha cyangwa n'ukuntu aho bukigeze icyo gitekerezo cyawe nigeze gukomoza mvuga nti ntabwo ari gishyashya kuko hari abantu benshi bagiye bagitekereza navuga mfata nk'urugero rufatiga Padiri Thomas imbere y'uko ashinga iriya guverinoma igihe yari amaze gushinga ishyaka rye Ishema yaravuze ati mumpaye imfashanyo igeze nko ku miliyoni y'amayero gusa ati iminsi 3 ukwezi nabamajije kubereka Kagame naba mwicaje ku gatebe abanyarwanda bakagira amahoro ntago tuzi niba iyo mfashanyo yarayibonye cyangwa atarayibonye kuko ntago twigeze dukoranaho ikiganiro wenda no muri guverinoma sinzi niba yarabibaganijeho hari n'abandi hari abaherutse nabo gutanga inkuru z'abavuga bati mutange imfashanyo mu bihugu mutuyemo bigize gute turebe ukuntu tubohora abanyarwanda ibyo bintu Abdallah Kishuri kubu abanyarwanda bamaje kurambirwa kenshi na kenshi iyo bahamagara igikorwa nk'icyo ngicyo bahera kuri izo ngero zifatika mu mbabarire bagahera no ku banyapolitike bagiye bavuga ngo uko bizamera kose
nanyura munsi y'itaka, nanyura mu kirere, nanyura hehe, kuri iyi tariki ni nzaba ndi i Kigali. Ubwo ndashaka kuvuga Twagiramungu wigeze kubivuga avuga yuko niyo bamwima viza byanze bikunze azaba ari i Kigali. Wowe Abdallah Kishuri, ubu ngubu wakwizeza abanyarwanda koko ko iyo mpuruza, ubwo bufasha urimo kuvuga atari ibintu byo kwishakira indonke, atari ibintu byo kubeshya abanyarwanda? Wakwizeza abanyarwanda yuko ari ikintu wazasubiraho, atari ibintu byo kwishakira amaronko ngo wungukire mu baturage hirya no hino bababaye, mu mpunzi hirya no hino zibabaye? Wagira icyo ubwira abanyarwanda kuri icyo kibazo? ariko se ndashaka indonke y'iki? Mbuze iki muri iki gihugu cy'Ubufaransa? Nta kintu mbuze. Imibereho mfite muri iki gihugu cy'Ubufaransa, mfite akazi nkora n'umufasha wanjye, tufite umushahara ushobora guhemba abadepite 2 mu Rwanda. Abana bacu barakuze, barenze ahandi hagoye, ntabwo nta bezo nyinshi cyane dufite. Iyo ndonke ni iki? Ndamutse nshatse gukora umushinga w'ubucuruzi kubera akazi mfite, contrat de travail mfite, nshobora kujya muri banki bakampa amafaranga, mberetse contrat ngakora ubucuruzi. Nta nzara mfite, nta niyo nigeze mu buzima. Iyo mvuze ngo nta niyo nigeze mu buzima, nshobora kuba narabayeho nka rubanda rugufi, ariko ntarigeze ndarikira, ntararingira mu buzima. Muri kamere yanjye ntararingira. Abantu baranzi numva ari nishema binanteye, niyo mpamvu rimwe na rimwe njye nanabisubiramo. Aho naciye hose baranzi ko ndi umuntu utagira irari. Mfite ni ukuvuga ngo uyu munsi ndamutse mvuye no muri politike narushaho kubaho neza kurusha ubu ngubu, kubera ko politike intwara energy nyinshi, intwara n'utwo dufaranga mpembwa ntugabana n'ibi bikorwa bya politike. Mvuyemo nabaho neza kubera ko nta kibazo ngifite. Mfite abana 6, 5 muri bo ni abamajeur, mineur mfite n'umwe, 2 barakora baritunze, undi ari muri universite, undi azajya mu mwaka utaha. Urumva ko nta bibazo ngifite mu by'ukuri. Ikindi nakongereraho nuko hejuru y'ibyo ngibyo, y'aya mafaranga nkorera, y'aya mafaranga umufasha wanjye akorera, abana nabo bagira na za bourse za leta. Nta kibazo cy'amafaranga mfite jewe rwose cyatuma njya guhemuka. None se Abdallah Kishuri, ubwo icyo kibazo ugishubije ku buryo bwawe uvuga uti niba abo bantu barabijeje ibitangaza, ariko ngewe ntago nkiri muri ayo magambo, ndashaka ibikorwa, muzangayire mu bikorwa. Iyo mpuruza yawe uyiha nk'igihe kingana iki? Ubonye ubufasha ukeneye ni nk'ubungana iki, kugira ngo mu gihe kiniki uri butubwire uzaba umaje kwereka abanyarwanda icyo abo basore mufatanyije muzamugezeho mu kubohora abanyarwanda batsikamiwe, banyotewe no kugira uburenganzira ku byabo, banyotewe no gusubira mu gihugu cyabo, kukisanzuramo? Ubufasha ukeneye burangana iki? Hanyuma noneho ubonye wafasha abanyarwanda kongera kwisanzura mu rwababyaye mu gihe kingana iki? Mu mushinga namuritse mu nyandiko nise impuruza y'urugamba, nakoze icyo bayita nk'integanyamigambi, budget prévisionnel ya miliyoni 10 z'amafaranga y'amayero. Iyo umuntu utarayatungwa, iyo yumvise cyangwa se utagira ambition y'imishinga minini, iyo yumvise mvara amafaranga menshi cyane, cyangwa se undi nanone ukiri utazi icyo uheraho ubara akavuga ati ni make cyane, ni miliyoni 10 z'amayero. Ariko izo miliyoni 10 ntabwo ari ngombwa ngo zibonekere rimwe. Ni ukuvuga ngo ni amafaranga tuvuga tuti aya ngaya abonetse mu buryo twita progressivement. Ayo ngaya ni ukuvuga buhoro buhoro ashobora kutegeza i Kigali. Ariko nanone kugira ngo dutangire, ashobora kubageza i Kigali kandi muri Kigali. Kutugeza i Kigali nshaka kuvuga gufata intara zose. Abari i Kigali ni etat major, ariko ntabwo abasirikare bacu bose bari i Kigali. Abari hirya no hino kugira ngo tubasuganye tubanze gufata, kuko igihugu no kubafasha capital. Mu ntara zose ntago mufite abantu, mufite abantu i Kigali gusa? Icyo ni icyicaro, aho ni structure iri, ariko ibyo bitandukanye no kwinjira mu bikorwa nyirizina.
kuko abahari bihishe, ntago bahari bigaragaza nk'abasirikare, bari nk'abaturage, bari infiltre mu baturage, ariko ntago bazwi. Icyo kumenyekana rero kigeze, ariko abo ngabo bari hirya no hino babana n'abaturage, ni uburyo bwawe wakoze muri icyo kintu cyo gusansibiriza, cyo gushishikariza, ni ibintu uzi FPR yakoze, nawe ushobora wenda ari kubikesha. Bafite n'intwaro zo kuba bakwirwanaho igihe bibaye ngombwa, cyangwa bariyo gutyo gusa ku buryo bwo gutata, bwo kureba uburyo iyo structure, icyo cyicaro cy'ingabo cyashyirwa mu bikorwa ku buryo bugaragara? Bariho gute? Abasirikare bacu bari mu byiciro byinshi. Hari abasirikare dufite mu gisirikare cy'u Rwanda RDF bagikorera, bategereje ko dukoma imbarutso bakaza bakadusanga aho tuzababwira. Hari abasirikare bari mu giturage, bariho mu buzima busanzwe, badafite n'intwaro, ariko dufite ariko bigeze guhabwa amahugurwa mu bya gisirikare. Nta musivili n'umwe dufite, n'abantu baciye mu gisirikare barasezererwa, abademobe abenshi nibo barimo. Hanyuma rero tukagira noneho abandi, noneho bo nakwitwa ko bari structure, ni ukuvuga babyita regiment. Dufite regiment iri structure, ibonana, itanga raporo abantu, ayo ngiyo ni nayo izakoma imbarutso, noneho abandi tukabatangira kubegeranya, ndetse n'abandi wenda b'abasivili bazashaka kujya mu gisirikare bakabona aho bajya. Abo barahari. Ese baraziranye cyangwa buri muntu akora ku giti cye? Ntago bimeze biti tunyuremo muri make ku buryo ntabwo ushobora gufata itsinda rinini nk'iryo ngiryo ngo abantu bamenyane. Habaho ufite information. Icyo dukora, dufite coordinateur ari we chef d'état major, niwe ugenda umenya buri matsinda, buri tsinda rito akaba ariryo rimenyana. Hari icyo kuzayahuza, kuko uramutse ushatse ngo bose bamenyane, habaho ufite information. Icyo gihe habaho ufite information, umwanzi arabacengera cyangwa se akabasenya. Noneho rero nagira ngo utubwire muri make, tugiye kugera kuri iyo mpuruza, icyo kigega cy'impuruza. Utubwiye yuko habonetse miliyoni 10 z'amayero, ni ukuvuga amafaranga akoreshwa hano i Burayi, yuko rwose icyo gikorwa cyaba ikintu visible, cyaba ikintu kigiye ku mugaragaro, bikwihutisha n'urugamba rwo kubohoza abanyarwanda ingoyi bariho. Ayo mafaranga aramutse abonetse nk'ejo cyangwa ejo bundi akabonekera icyarimwe, byamara, mwateganyije mu igenamigambi ryanyu yuko byamara nk'igihe kingana iki kugira ngo bibe bibaye ikintu kigaragara? Umwaka, ukwezi, amezi angahe? Nuko ari inzozi nyine yawe yabonekaga ngo urebe. Abonekeye icyarimwe, twafata ibyumweru 2 byonyine byo kwitegura. Byaba mu cyumweru, mu kwezi, ibintu tumaje kubona maximum ni ukwezi. Nagira ngo ibyo ngibyo, kuko Padiri Thomas nyine yigeze mu nzozi ze yigeze kuvuga ati, uwampa miliyoni 1 gusa y'amayero, ati mwahita mumbona natumura Kagame. Nkoresheje ijambo yakoresheje ngo natumura iriya guverinoma y'abicanyi. Biratandukanye niba nkubwiye ukwezi n'ukwezi ko kwitegura, ntabwo ari ukwezi ko gufata, kuko iyo witegura urugamba n'uwo murwana nawe bayitegura. Ni ukuvuga uko kwezi ayo mafaranga abonekeye icyarimwe, ukwezi mwaba mumaje guhuza abo bantu bari hirya no hino bakamenyana, noneho urugamba rukomeye rugatangira cyane rwose. Noneho rero tumaje kutunyuriramo ukuntu biteye iyo mpuruza. Se Abudaraka ishuri, iyo mpuruza, iyo mfashanyo, iyo bije, iyo genamigambi mwakoze, urahamagariye abantu ngo batange umuganda wabo, umusanzu wabo, bawutanga gute? Ko abantu abari mu Rwanda bashobora kuvuga bati, bamenye ko twatanze n'ifaranga na rimwe, twavuganye ndetse na Abudaraka ishuri, no kuvugana byonyine ati baturaza ku ngoyi, baduca imitwe. Abari i Burayi nabo wenda harimo abavuga bati, uriya muntu ni umwesikoro, kereka twibonaniye. Se yabigenza gute kugira ngo ayo mafaranga agerweho, anacungwe neza? Tubwire muri make y'ukuntu mwabiteganyije. Ufite 10, 200, magana angahe? Niba yiyumva muri iyo mpuruza amenye n'ukuntu azabikora.
umuntu wese wumva afite icyo ashaka gutanga azamuhamagare bimubwire. Ibintu nk'ibi ngibi bijyanye n'ibintu by'igisirikare bigira limite, ntabwo umuntu avuga byose, ariko byibura hari umuntu uzwi ufite aho abarizwa ari we jyewe bambwira nkabarangira aho icyo bakorana n'uburyo bagikoramo n'inzira bagicishamo. Abantu bari mu gihugu hagati icyo nababwira bo baba bitonze tuzababwira, ariko kwitonda si ngombwa. Erega umusanzu ntabwo n'amafaranga gusa, umusanzu ushobora kuba n'ibikorwa, bashobora no kutohereza amafaranga. Ndavuga cyane cyane nk'abari mu gihugu ko biragoye cyane. Abari mu gihugu bashobora kutohereza amafaranga ariko bakagira ibindi bikorwa bakora, nk'ibikorwa by'ubutasi par exemple, ibikorwa bya sensibilisation, kuko iyi mpuruza niba hari abantu bayizi izwi n'abantu bagera kuri ibi byuma bya kabuhariwe bya za ordinateur, kandi abanyakiro batayigeraho. Umuntu ashobora kudatanga umusanzu w'amafaranga ariko byibura agafata urugendo rw'ibirometero 5 akajya kuganiriza abantu 5 akababwira ati mwari muzi ko hari ikintu cyitwa impuruza, abantu bakabimenya. Noneho uko abantu bagenda babimenya bakabahumuriza bababwira bati muri hafi gutabarwa, hari icyo bigenda bimara. Abari mu mahanga aho biroroshye, cyane cyane abari nko mu bihugu bifite umutekano kurusha, uretse ko n'ikindi kintu wenda ngira ngo nkomozeho, Abanyarwanda hari imbaraga duha leta ya FPR idafite. Leta ya FPR buriya ni baringa nuko yabashije gushyira ubwoba mu Banyarwanda gusa, ntabwo kuko yarasenyutse. Urebye FPR yarasenyutse, isigaje ku bwoba, uhereye ku bajenero bayo bayirimo bafite ubwoba, babuze nabo umutabazi. Ntabwo byatunanira kuyisenya. Ibi bintu abantu birwa bavuga ngo hano hari intore, ngo hari amadiyemaye, n'ugutinya baringa. Abadiyemaye so ntibava amaraso, abadiyemaye bose abantu bagira ubwoba. Ibi byose ni ibintu abantu baramutse biroganije. Ahubwo ikibazo Abanyarwanda dufite cyane cyane bari hanze, nabo baratatanya imbaraga zabo, ntago bashobora kwegerana ngo yoroganize niba koko nizo ntore zibarimo bazikumire. Icyo kibazo gihari. Ariko ira leta ndababwiza ukuri ko nta mbaraga igisigaranye. Impamvu ngo nta mbaraga igisigaranye nuko ubundi yishingikiriza igisirikare, kandi igisirikare mu by'ukuri nacyo abenshi barimo barifuza umutabazi. Nose Abudaraka ishuri tunyuremo muri make iyo nkuru zo kwimeze n'ukuntu iteye, n'uwashaka gutanga inkunga ye kubyerekeranye n'amafaranga, kubyerekeranye n'izindi mbaraga, ukuntu yabigenza. Hari nk'ubwo wenda abasore bavuga bati turarambiwe, dushaka no gutanga rwose uwo musanzu wacu, tukaba twakwitabira icyo gisirikare, tukareba ukuntu dufasha igihugu kuva muri iriya ngoyi. Abafite amafaranga nabo bakaba bakunyuraho, cyane cyane ab'i Burayi, ubwo ngubwo nabo mu gihugu imbere, kuko hari n'abayafite kandi bifuza impinduka. Abo bantu bakaba bagenda babegera bucece, ubwo ngubwo babyumvise. Ariko se nk'ibyerekeranye n'ukuntu icyo kigega cy'impuruza kizakoreshwa, mwarabigennye cyangwa ni ibanga ryanyu? Wagira icyo ubwira abantu ku buryo we ikigega cy'impuruza ntabwo ikigega cyo gucuruza, ni ikigega cyo kugura intwaro n'ibiryo n'imiti n'imyambaro y'abasirikare, ku buryo n'ibindi bikoresho ntavuze wenda. Ariko ku buryo wavuga ati natanze umusanzu wanjye uko bimeze. Uribuka yuko muri FPR bagiye batanga imisanzu, bariya ba Rujugiro, bariya bose, ariko bavugaga ati ndagira ngo mumbwire yuko mwaguze intwari zinizi mwashakaga kugura. Washaka ukuvuga ati natanze imisanzu, n'ubu ndashaka kongera gutanga iyindi, ariko mbere yo kubongeza ikindi kintu ndashaka kumenya ibyo natanze mumaje kubikoresha iki. Afite uburyo yakunyuraho cyangwa yanyura ku zindi nzego mwashyizeho cyangwa muzashyiraho, kugira ngo amenye koko ko ayo mafaranga yakoze icyo agomba gukora. Mu gisirikare ntabwo habamo demokarasi, habamo autokrasi. Ubitekereza atyo namugira inama y'uko amafaranga atayatanga. Mu gisirikare hari aho information zigarukira, hari zidashobora kubona mu by'ukuri. Ni ukuvuga ngo niba tugiye kugura izo ntwaro sinzakubwira aho nzazigurira, kuko bifite amapresi. Hari information udashobora gutanga, ariko ukavuga uti twaguze intwaro z'amafaranga ya naya, ibintu bikaba ibyo kuvuga ngo amafaranga ya naya, ibyo ntabwo ndagira ngo mbe claire, kuko hari abantu benshi ari abanyandikiye bambara ngo se ngo amafaranga tuzabwirwa n'iki ko yakoreshejwe. Kizababwira ko amafaranga yanyu yakoreshejwe nuko twe tuzakora igikorwa twabasezeranyije.
nta kindi. Ikiri kandi nanone ndajya ngumbwire n'abantu nabo bavuga batyo, urugamba rurahenda ntabwo bashobora kubona amafaranga asinyashije urugamba ngo asaguke, buri gihe aba makeya, kuko iyo abantu bagenda bavansa mu rugamba ahubwo bagenda mbese banyaga umwanzi ibikoresho byo bakoresha. Ntabwo amafaranga y'urugamba ntashobora kuboneka surtout mu bihugu byacu nka bira bya Afurika ngo muzasagure izo miliyoni 10 nkubwira. Hari abantu bamwe ngo amafaranga ni menshi cyane, ni menshi kuko ntayo dufite, ariko ni make cyane ku rugamba ni make cyane kuko abasirikare iyo batari mu mirwano amafaranga abagendaho ni make, iyo bari mu mirwano n'ab'igihugu iyo bari mu mirwano budget iriyongera irazamuka kuko hari ibintu byihutirwa byinshi bita byiyongera. Ubwo rero ntabwo kuvuga ngo umuntu ngo nzamuzanira comptabilité ibyo ngibyo babyibagirwa. Wumva ashaka comptabilité namugira inama nabyihorera rwose nazirirwa nayatanga. Iyi projet turimo ni projet y'abantu bafite icyizere. Navuga urabona nk'uyu muntu yagiye mu myemerere ya gikristo cyangwa ya kisilamu cyangwa y'indi dini, ntabwo uvuga ngo ibindi gukora ngo nzabwirwa n'iki ko nzajya mu ijuru ngo mbanze njye mu ijuru. Oya, urabikora ugategereza kuzajya mu ijuru. Ibi ngibi rero ni ukuvuga ngo projet nk'iyi abantu bayijyamo ni abantu bafite icyo twita determination mu rurimi rw'igifaransa. Iyo ufite determination hari ibibazo utibaza. Hari abantu bavuga amafaranga barayariye, ubu se ngiye ko ntavuga nanjye ko bayandi, nanjye barayandiye reka. Nanjye ari abantu bayandye. Umuntu ari muri Afurika nka we ukamubwira uti nkeneye ko ujya hangaha kubona abagenzi bawe akagukorera budget nini, ukazamenya ko akoze budget nini, rimwe na rimwe wenda ntanabikore neza nkuko abishakaga. Natwe barayaturya ko tudacika intege. Ikindi none abantu bakunze kuvuga ngo bandiye amafaranga, ni n'abantu basanze amafaranga yo gusabusa. Nta muntu uratanga amafaranga agaragara ngo bavuge ngo bandiye amafaranga. Ibikorwa nk'ibi rero ni ibikorwa twita ibikorwa à risque. Ibikorwa à risque ni ibikorwa ushoramo uwo mutungo ukaba udashobora kugarura. Ni mu bikorwa ushoramo ubuzima ukaba nta cyizere cy'uko ufite ku buzima bwawe buzagaruka. Ushobora gupfira ku rugamba, ushobora kuva muri kimuga, ushobora no kuba imfungwa ya politike, ushobora no gutsindwa urugamba. Barahari benshi, hari abakombata tujya tuganira bandi batangiye wenda bari muri ibi ngibi nanjye ndimo bamaze imyaka myinshi, akabwira ati yewe nari umukire narakennye ubu nabaye mutinya kujya kubera kumitunganya n'ishwe muri urwo by'urugamba, none ngeze ahantu numva rwose maze gushegeshwa. Ariko ugasanga ntabwo aracika intege, aracyakomeza. Umuntu wibereye muri kapitali ahantu, wibereye i Buraya, wibereye muri Amerika, wibereye Maputo, ufite iduka riri gucuruza rwose abakiriya batonze umurongo, yaratanze amayero 100 cyangwa se 10 ngo bandiye amafaranga. Ariko ubwo kuvuga ngo bakuriye amafaranga ntago ubona abantu bagiye bagwa mu bitero bahasize ubuzima. N'aya mafaranga bashobora kukurya arenze ayo umuntu waguye ku rugamba. Ariko aho ngaho impamvu nkubaza icyo kibazo nuko byagiye bigaragara abantu bagatanga imisanzu ku buryo witondewe nta badasakuje, hanyuma bikaza no kugera ku karubanda. Uribuka ibiherutse kubera muri RNC kwa Kayumba Nyamwasa, bagasanga hari abantu bagiye bahabwa amafaranga y'imisanzu bakayakoresha mu bucuruzi bwabo ndetse n'urugamba rutaragerwaho. No kuvuga ngo ni ikibazo abantu bakwiriye kwibaza kugira ngo bakugirire icyizere abo bantu mukorana bari hirya no hino babe babizera. None waba ukoresha dema z'i Kigali uvuga yuko urimo gushaka kurwanya kiriya gitugu, ibyo kintu mwagitekerejeho? Abo bantu baza babita yuko mushobora gukorana, bakabaha amakuru, bakabaha n'ibikorwa uko mwabikora, ariko ejo ugasanga ni dema wakoranaga nabo. Ntago mwabitekerejeho? Byifashe bite kugira ngo mutazagwa mu mutego? Iyi ni projet nkuko maze kubwira, ni projet à risque. Hari ibyo utekereza ugakora ibyo ushoboye ukagera na za limite. Ntago twebwe dufite ibyuma biri mu mitima y'abantu ngo tumenye ko uyu muntu ari muzima cyangwa se atubeshya. Ariko icyo dukora natwe turajonjora, ntabwo dupfa guhubuka ngo dufate abantu bose. Kugeza ubu ngubu abantu muri ya groupe nakubwiye restreint ni abantu bazima twatoranyije, ntabwo tugeze duhurura. Hari abantu benshi bagiye badukontakta bifuza kujyamo, ariko twavuga tuti igihe nikiragera. Ariko hari abantu twamaze guselektiona, abo ngabo twavuga turabizeye. Ariko umwana w'umuntu ni umwana w'umuntu, unerera guhinduka. Ngira ngo urabizi ko
Compaoré ari wishe Sankara, kandi nta muntu kuri iyi si tuzi muri ibi bihe byacu turimo waba warubanye neza n'undi nka Blaise Compaoré na Sankara. Ibyo ntabwo wabivuga, ariko icyo nakubwira cyangwa se nakwizeza nuko dugerageza gukoresha ubwenge icyo nakwita de haut niveau mu guselektiona abantu kugira ngo hatabaho icyo kibazo cy'ubugambanyi, hatabaho icyo kibazo cya fuite d'information. Ibyo ngibyo turabigerageza. Urakoze cyane Abdallah Kishuri. Imbere y'uko dusoza nibutse yuko twaganiraga kuri bila y'ukuntu wabaye umunyapolitike n'ahantu bugeze, ukaba waratanze impuruza, ikigega cy'impuruza kifasha kubohoza igihugu, umaze kutunyuriramo uko ibintu bihagaze n'ibiteganywa n'ukuntu abantu bashobora kubatera inkunga bibavuye ku mutima, n'ukuntu mwizeza abaturage yuko muzakoresha ubushobozi bwanyu bwose, imfashanyo batanze ntibe iyo kwishyirira mu gifu cyangwa kwizamurira imitamenwa, ahubwo akaba ari ikintu cyo kubohora abanyarwanda. Reka mbere yo gusoza nkubaza akabazo k'amatsiko Abdallah Kishuri. Uri minisitiri wa mbere muri guverinoma ya Padiri Thomas, wagaragaye nka Museveni, wambaye ingofero rwose nk'iya Museveni n'ikote, ndetse utanaseka. Iyo foto kuki wowe wahisemo kwambara nka Museveni? Ni icyitegererezo cyawe? Ntabwo nahisemo kwambara nka Museveni. Ya ngofero yambarwa n'abantu twita abalideri politike, cyangwa se abantu navuga ko bamaze kugira icyo twita sagesse muri politike iri ku rwego rwisumbuyeho. Ntabwo ari Museveni, ntabwo ari umwihariko wa Museveni. Iriya ngofero amateka yakomoka muri Amerika y'Amajyepfo. Ni ukuvuga na Museveni ashobora kuba yarashyizweho n'abanyamerika, nawe aho ntiwaba ukorana n'abanyamerika ukaba ariho ukomana n'iriya ngofero n'iriya myambarire? Kugeza ubu mu mitekerereze yanjye sinkunda kubivuga, wenda kubera ko iyo umuntu akiri ku rugamba nkuru nguru hari ibintu yenda kuvuga, ariko imitekerereze yanjye ndi umuntu ukunda umugabane wa Afurika, ndi umuntu ukunda igihugu cyanjye. Nkaba rero abantu ngiye mfatira icyitegererezo ni intwari zivuka muri Afurika, cyane cyane umugabo witwa Thomas Sankara niwe mfatiraho icyitegererezo kurusha abandi bose. Hari n'izindi ntwari ndebera nk'aba Kwame Nkrumah, nk'aba Lumumba na Gaddafi, ariko umuntu uza ku mwanya wa mbere ni Thomas Sankara. Ngiye ntabwo nemera gufata icyitegererezo ku banyamahanga. Aho iriya ngofero ntabwo yaba irimo imitsindo, akaba ariyo mpamvu wenda bigeze naho utangiza impuruza, ikigega cy'impuruza kugira ngo ubohore igihugu? Nta mitsinda irimo, ntayo kuko ngiye ntabwo mbyemera. Ngiye nemera Imana, ntabwo nemera ibintu by'imitsindo, ntabwo nemera ibintu by'abapfumu n'indago byose. Urakoze cyane Abdallah Kishuri. Ubu ngubu tuvugana uri umunyapolitiki usanzwe wiyemeje inzira ibikorwa byagaragarira umuntu wese mu kubohora igihugu, atari bya bindi by'amagambo bya revolisiyo y'amagambo, ahubwo y'ibikorwa. Niba wafashe agace kanaka ukagafata, niba wakoze imyigaragambyo ukagenda ukabikora ku mugaragaro, abantu bakabona nibura ko hari icyizere yuko ejo cyangwa ejo bundi bazisanzura mu gihugu cyabo. Akajambo ka nyuma noneho Abdallah Kishuri kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu. Numva navuze byinshi kandi byumvikana. Icyo nabwira abanyarwanda ni uko uru rugamba atari urwanjye jyenyine, yewe naba nk'umuntu watangije igitekerezo cyangwa se initiateur du projet, ariko nta bubasha mfite buri personnel bwo kuba natsinda urwo rugamba jyenyine. Hakenewe imbaraga z'abanyarwanda, buri wese mu cyo ashoboye. Ubwo abasore bakiri batoya bazabishakirira ku rugamba, ubwo gihe cyabo n'iki cyabyo kigira tuzababwira. Hanyuma abafite utwo bikorera ariko bakaba badashobora kujya kuri urwo rugamba, baduha iyo misanzu, batanga izo nkunga. Abandi nabo bafite ibitekerezo, uburyo bashobora gutambutsa impuruza bakoresheje uburyo bw'ibitekerezo na za sensibilisation. Urugamba impamvu nabyise impuruza nuko ni impuruza ya buri munyarwanda, kugira ngo duhagurukire twese icyarimwe, be kubimparira jyenyine. Urakoze cyane Abdallah Kishuri. Twabibutsaga ko twaganiraga ku kibazo
kubohoza igihugu, ikibazo cyo kugira umutima wo kurwanirira ukuri no kugeza igihugu ku mudendezo wa demokarasi. Urakoze cyane rero, twongere dushimira abadukurikiye bashobora kuzabaza ibibazo bitandukanye kuri iki kiganiro. Twongere tubibutse yuko ikiganiro kirambuye twakoranye cyerekeranye n'ubuzima bwa Budaraka Ishuri mugisanga ku mpero y'iki kiganiro, nacyo mukazakinyuzamo ijisho n'amatwi mukumva Budaraka Ishuri ubu tuganiriye n'ukuntu twaganiriye ubushize n'uwo ari we n'icyo ari cyo n'ukuntu yageze muri uru rwego rw'abanyapolitiki. Turabashimiye, tubararikiye kuzatanga ibitekerezo, kubaka igihugu bihoraho igihe cyose. Urakoze cyane Budaraka Ishuri, naho ubutaha. Nanjye ndagushimira Bwana Semana Tarsisi. Ishongore n'indangamira kubarusha isi ntwari mugabo utera abisha ubwoba, nirukaza iminega akunda imihigo ikesha igitaramo manzi itakumirwa n'inkindi, nirudasubira inyuma yumvise induru, rwigerezaho rwizihira ngabo, nirwanga guhunga intwari yahaze amagara, nirugina ruhora umutware ku mutima, nirugina ruhora ababyeyi ku mutima. Ijya kumbura
rwose induru rwegereza rwizihira ngabo ni rwanda guhunga intwari ihaza amagara